iyumvire uzaramba, iyumvire Karasira, osekuru Nyagasani, tabara bawe Nyagasani, osekuru Nyagasani, tabara bose Nyagasani, osekuru Nyagasani, ibuka bose Nyagasani. Ekundorere wa mubyeyi we, ekundorere twarashobewe, ekundorere wa mubyeyi we, ekundorere twarashavuye, ekundorere, nekundorere, nekundorere, nekundorere. Banyarwanda bavandimwe, murumva ijwi ry'ibiyaga bigari. Ubusanzwe ntabwo dukunze gutanga amakuru mu Kinyarwanda, ariko kandi n'ururimi rw'igihugu cyitwa u Rwanda. Nta nubwo dusanzwe tuvuga ibyerekeranye na siporo, akenshi twibanda mu makuru ya politiki, ariko hari aho siporo ishobora guhurira na politiki, cyane cyane mu gihugu cyacu u Rwanda. Nk'uko mubizi, mu mezi yashize Madamu Louise Mushikiwabo yasobanuye ukuntu yabashije gutekinika. Ndavuga Louise Mushikiwabo uyobora Organisation Internationale de la Francophonie. Mwese mwamubonye kuri za televiziyo asobanura ukuntu yatekinitse kugira ngo ijambo gutekinika ryandikwe muri Larousse. Larousse murayizi, ni dictionnaire ikomeye cyane yo mu Bufaransa. Amagambo yose akoreshwa mu rurimi rw'igifaransa aba ari muri Larousse. Ubwo rero yasobanuye ukuntu yatekinitse akabasha kumvisha abayobozi ba Larousse, abanditsi ba Larousse barimo abantu b'abahanga cyane bazi ururimi rw'igifaransa kurusha abandi, baminuje, bariho buri mwaka bagahindura bakongeramo amagambo y'igifaransa adasanzwemo. Ubwo rero yasobanuye ko yabashije kubumvisha impamvu ijambo rishya tekinike mu gifaransa, ni ukuvuga gutekinika, rigomba kwinjira muri Larousse. Murumva rero ko niba koko yarabashije kwemeza ko iryo jambo rijyamo, yakoze akazi gakomeye cyane gahesheje agaciro u Rwanda, ariko mu buryo bubi. Gusobanura ko tekinike ari ryo jambo ahaye umwanya ukomeye cyane rigaragaza umuco nyarwanda, ndumva atari byiza, ntabwo bishimishije. Yashobora kubona irindi jambo ridasobanura kubeshya no guhindaguranya ibintu. Igituma rero mbaje kubabwira ibyo byo gutekinika ni uko noneho u Rwanda rwafashwe, mu gifaransa baravuga ngo la main dans le sac, rwafashwe mu itekinika ridasanzwe. Itekinika muri siporo, kwa kundi ushobora gufata Pele muramuzi, niwo bita umwami wa football, ukaba wazana Pele, tuvuge kera kiri umusore, ukamushyira muri ekipe nationale y'u Rwanda, uti iyi ni ikipe y'u Rwanda, tugiye gukina na Morocco, tugiye gukina na Senegal, tugiye gukina na Nigeria, kandi tuzabitsinda. None se mwatsindwa mute Pele w'umubrazilien yaje akabakinira? Ibyo rero byabaye, ntabwo ari Pele, ariko ikipe y'igihugu ya volleyball y'u Rwanda yaragiye igura abakobwa 4, kuko ibyo mvuga ni shampiyona ya volleyball y'abagore imaze iminsi ibera i Kigali mu Rwanda. U Rwanda rero twamenye ko mu by'ukuri ari ibintu byo muri politiki yo hejuru. Ni Perezida Kagame wavuze ati mugombe muzatsindire ya shampiyona y'abagore kugira ngo igihugu gihabwe agaciro.
batanze amafaranga menshi rero bimaze kumenyekana, baragenda bagura abakinnyi 4 muri Brazil, abakobwa 4 b'abahanga cyane kandi basanzwe bakina muri ekipe y'igihugu cya Brazil. Ibyo rero bikaba binyuranyije n'amategeko ya siporo. Byo ntibibaho. Ngewe nigeze kuyobora Federation Rwandaise d'Athlétisme, ibyo biri mu mategeko kandi mu mikino yose. Ntabwo ushobora gufata abantu bo muri Kenya basanzwe batsinda imivuduko ngo bazane ngo bagiye kwirukira u Rwanda bataraba abanyarwanda, niyo baba babayeho, ariko igihe basanzwe birukira igihugu cya Kenya, icyo gihe biteye ikibazo. Hariya ho rero nta nubwo abakobwa bigeze bahabwa ubunyarwanda, n'Ababreziliyeni baracyari Ababreziliyeni bakina muri ekipe ya Brazil, ariko u Rwanda rukaba rwarakeka ko bitazamenyekana. Naho harimo kudashishoza, harimo gutekinika ariko bitarimo ubutekinitsi bw'ubuhanga. Birirwa badusebya, badutuka ngo turatekinika, ngo turabeshya, ariko nimurebe noneho aho leta y'u Rwanda igeze, kuko iyo bavuze ngo federation ya volley, burya mu by'ukuri mu Rwanda, mu gihugu nk'u Rwanda, ni ukuvuga minisiteri ya siporo, ni ukuvuga guverinoma y'u Rwanda. Ibyo rero barabikoze, barakina yewe baratsinda. Abantu bose bakavuga bati u Rwanda rwariye iki? Baratsinda. None ejo bundi igihe cyo gukina na Nigeria, Abanigeria bararega baravuga bati abakinnyi b'u Rwanda mu by'ukuri nubwo barimo batsinda, ariko si ikipe y'abanyarwandakazi. Harimo abakinnyi 4 bakomoka muri Brazil. Iyo uvuze 4 urumva ko mu by'ukuri ubwabo baba bagize ikipe. Ni nk'aho bafata ikipe yose ugafata Ababreziliyene ukabita abanyarwandakazi. U Rwanda rubanza guhakana, birasakuza. Ibihugu noneho bya bihugu navuze haruguru, Maroc, Senegal, Nigeria, bishyira hamwe baravuga bati ibitego u Rwanda rwatsinze byose bigomba guhinduka 0. Noneho umuryango mpuzamahanga wa Afurika ushinzwe ibya siporo nawe uravuga iti nyabara biriya bintu ni ukuri. U Rwanda ntabwo rwari rufite uburenganzira bwo gukinisha bariya bakobwa. Ni fraude, babyise fraude mu gifaransa, ni ukuvuga gutirisha. Baratekinitse, u Rwanda rwarabeshye. Politike yo gushaka kuba urwa mbere hose yadutse mu Rwanda rwa Paul Kagame, niyo itera biriya byose. Politike yo kugenda bagafata imibare y'ubukungu bw'u Rwanda bakayitekinika, bakabeshya ko bafite umutungo ungana gutya, bakabeshya ko bafite ngo abantu bishimye bageze ku 100 cyangwa bageze kuri, bakavuga ko bafite igihagararo cyiza cyo kwishima kw'abanyarwanda, bakavuga ko demokarasi yateye imbere n'ibindi byinshi bakunze kuvuga, ariko babeshya mu by'ukuri. Ubu noneho byagaragaye, kandi nizere ko Abanyafurika bakanura amaso bakamenya ko ibyo u Rwanda ruvuga kenshi haba harimo ibinyoma, haba harimo tekinikage. N'ubwo mu Bufaransa abantu bamaze kumenya iryo jambo tekinikage, tekinikage. Ejo bundi hazaba haje na tekinikere. Murumva ko ntabwo biduhesha ishema. Niba Perezida Kagame asigaye atanga amategeko ati nimugende mu tekinike, mufate abakobwa bo muri Brazil mubashyire muri ikipe yacu, ejo bundi uzasanga muri ikipe ya football ari uko bimeze. Bajyaga babivuga wenda ntitubyemera, ariko harimo benshi buriya b'Abanyekongo, b'Abayuganda n'ahandi. Ubu noneho bafashwe. U Rwanda rero aho kugira ngo rureke shampiyona ikomeze, wemere ko federation ya ikipe nyine y'u Rwanda ihagaritswe, ahubwo u Rwanda rwarakaye ruvuga ko shampiyona ihagaze, ko badashaka ko abandi bakomeza gukina mu gihe u Rwanda rutari mu bakina.
mwumve namwe rero igihugu cyacu ngaho aho kigeze. Igihugu cyacu ni ukubeshya, ni ugutekinika, kandi nyamara rwose bigaragara ko abasore n'inkumi b'abanyarwanda bafite ubushobozi bwo gukora siporo. Niba mwibuka neza, hari ubwo Perezida Kagame yigeze gufata ijambo ararakara cyane, yavuga ngo abanyarwanda ntabwo bakorewe siporo. Noneho akarengaho akajya gufata amakipe nka Arsenal, nka Paris Saint-Germain, akayaha amamiliyoni y'amadolari, amamiliyoni amagana yo gufasha ayo makipe y'amahanga, bakabeshya ngo ni Visit Rwanda, kandi mu by'ukuri aba ari uburyo bwo kuguramo imigabane. Twamenye ko Perezida Kagame we ku giti cye nk'umuntu, nk'umuryango we, bafashe imigabane muri Paris Saint-Germain. Biravugwa cyane hano i Paris. Arsenal nayo birashoboka, kandi ari u Rwanda ruba rwayatanze. Ibyo rero rwose bibaye byo, njye kugeza ubu sindabihamya neza, ariko narabyumvise. Wareba ko ukuntu Perezida Kagame agera bakanarakara akavuga ngo birukane entraîneur wa Arsenal, Paris Saint-Germain itatsinda agasakuza, uribaza utese ko ari Perezida w'u Rwanda. Ku Rwanda rufite narwo amakipe akina umupira w'amaguru, ni kuki ashishikazwa na Arsenal na Paris Saint-Germain yahaye amafaranga menshi, kandi ntabwo yayahera ubusa ukurikije ibivugwa. Bayahaye amafaranga ayo makipe yombi y'abanyamafaranga kugira ngo handikweho ngo Visit Rwanda. Ibyo uko bakina rero ntabwo byagombye kumubera inshingano. Ntabwo Perezida wa Repubulika y'u Rwanda ari ushinzwe kubara ibitego bya Arsenal cyangwa bya Paris Saint-Germain. Aho naho hari ikibazo, burya harimo itekinika rikomeye. Icyo gituma nyine avuga ati ubwo navuze ko bariya badakina neza, reka nshake ubushobozi nashyiraho kugira ngo amakipe y'u Rwanda aba ya mbere ku isi, cyangwa byibura muri Afurika. Ibi bintu biteye inkeke kandi biteye isoni. Ibyo rero byerekeranye na volleyball, ukuntu batekinitse, kugira ngo mudakeka ko ari ibyo nihimbiye, reka mbumvishe inkuru y'iyo mikino nk'uko yatanzwe muri iki gitondo n'Ijwi ry'Amerika. Nkeka ko Ijwi ry'Amerika batavuga ngo naryo rirashaka gusabota u Rwanda, ngo ruzanye politike y'amoko, kandi turi kuvuga ibyerekeye volleyball, ibyo gutekinika muri siporo. Reka mbibumvishe, nyuma yaho tuzakora za commentaire twitonze, ariko twizere ko u Rwanda rwose ruhagarika, rukareka gukomeza gutekinika, kwisebya mu mahanga, kohereza abasirikari mu mahanga babeshya ngo bafite ingufu, kandi bagiye ari nk'abazamu bakorera amasosiyete y'abanyamahanga. Ibyo bintu, iyi nkuru wenda kuri siporo, kuri volleyball y'abakobwa, ishobora gutuma batekereza. Reka mbibumvishe. Murumva radiyo Ijwi ry'Amerika. Turabasuhuje inshuti muteze amatwi radiyo Ijwi ry'Amerika, tubaha ikaze mu makuru yacu ya mu gitondo kuri iki cyumweru hano i Washington DC, muri kumwe na Jeffrey Mutagoma. Amakuru yacu turahera kuyo mu karere k'ibiyaga bigari byo muri Afurika, nyuma turaza gukomereza ku kiganiro ejo mutegurirwa n'urubyiruko rwo mu Rwanda, naho guhera isa 12 ni ikiganiro dusangira ijambo nk'uko bisanzwe buri cyumweru. Ishyirahamwe mpuzamahanga ry'umukino wa volleyball ryari rifashe umwanzuro wo gusezerera u Rwanda mu mikino y'irushanwa ryo guhatanira igikombe cya Afurika cy'ibihugu ku makipe y'abagore ririmo kubera mu Rwanda. Ikipe y'igihugu y'u Rwanda yaregwaga n'ubuyobozi bw'ishyirahamwe ry'umukino wa volleyball muri Nigeria kuba yari ifite abakinnyi 4 batari bujuje ibyangombwa bisabwa n'amategeko mu mukino wahuje ibihugu byombi. Ku murongo wa telefone narayivuganye n'umunyamakuru w'Ijwi ry'Amerika udukurikiranira iby'imikino mu Rwanda, Jean Claude Munyandinda.
uri neza Geoffrey, amakuru yanyu? Amakuru ni meza. Iyo nkuru rero y'uko u Rwanda rwasezerewe mu marushanwa yamenyekanye ryaraho mu Rwanda. Nibyo koko Geoffrey, iyi nkuru y'uko u Rwanda rwasezerewe mu marushanwa yo guhatanira igikombe cya Afurika cy'ibihugu mu bagore muri volleyball yamenyekanye cyane muri iki gitondo, ariko yatangiye kunurwanurwa umunsi w'ejo kuwa gatanu, ubwo ibarwa bamaze kubona ngira ngo ijwi ry'Amerika rifite kopi, aho ishyirahamwe mpuzamahanga rya volleyball ku isi ryavuze riti dukurikije icyo kirego cyatanzwe na Nigeria ndetse n'ibindi bihugu bimwe na bimwe biri muri iri rushanwa ry'abagore, bavuga ko abakinnyi Moreira Gomez Bianca, Aponario Caroline, Aline Square na Mariana da Silva uko ari bane batari bujuje ibisabwa abakinnyi bakina ikipe y'u Rwanda. Federasiyo Internationale de Volleyball yo ikavuga iti ni urucyabana, hari amategeko atarubahijwe, u Rwanda rugomba gusezererwa ndetse n'abakinnyi ubwabo bagafatirwa ibihano. U Rwanda bo baravuga bati ntabwo ari byo, harimo akarenganyo, niko bihagaze kugeza ubu ngubu, ariko ikigaragara kidasubira inyuma Geoffrey nuko u Rwanda rwamaze gusezererwa. Wari ubaye nk'ubivuga, ndagira ngo duse n'ababisubiraho neza. Byakiriwe bite n'ishyirahamwe ry'umukino wa volleyball mu Rwanda? Ruravuga ko rwarenganye gute cyangwa se ruremera ko ikibazo cyabaye nyirabayazana rugifitemo uruhare? Aha ngaha ko twabivuga, ishyirahamwe ubwaryo nta nubwo ryerura ngo ribivuga ko kugeza ubu ngubu nta n'uruvugiro rifite, mu gihe FVB yo ivuga iti nta nubwo ari ngombwa ko mugira icyo muvuga, kuko nta nubwo mutemerewe kugira uruhare mu gukurikirana ibikorwa by'irushanwa, ko bigomba gushyirwa mu maboko ya minisiteri nyirizina ndetse na kavebe. Rero ku ruhande ugifite ukavugisha mu ruhande akaba yakubwira ati nyamara nubwo wavuze ko twakinishije abakinnyi batuje ibyangombwa, ibyo byangombwa abikoze amategeko yarubahirije, bakabifata nkaho wenda ari akarengane uko nari bivuze, ariko ku rundi ruhande nyine ni gake cyane buriya Geoffrey, iyo umuntu yakoze amakosa kandi ashobora kugira ingaruka ziremereye rimwe na rimwe hari igihe ataba abyemera. Ubwo rero ugiye muri federasiyo ya volleyball bavuga bati rwose twaba turenganye. Nanone ariko ku rundi ruhande na minisiteri ubwayo nayihagarariye leta y'u Rwanda muri iki kibazo cyangwa se muri iki gikorwa cy'imikino, nayo ubwayo ntabwo irajya ahagaragara kugeza ubu. Bivuga iti twebwe nka minisiteri ya siporo mu Rwanda ibi badusabye byo kuba twakomeza irushanwa twaritoza cyane ko ryagomba gusoza ku cyumweru, nabo baracyagifite nta tangazo rifite rya minisiteri ya siporo mu Rwanda yari yasohoka. Ari niyo mpamvu nyine Geoffrey abantu bagitegereje bibaza batese bizagenda bite, irushanwa ryagombaga kuba umunsi w'ejo rigasozwa, hatangazwa amakipe abiri azahagararira Afurika mu gikombe cy'isi kizabera ku mugabane w'Uburayi muri Polonye ndetse no mu Buholandi umwaka utaha. Ese bizagenda bite? Ariko niyo mpamvu nyine abantu bagomba gutegereza bavuga bati icyo ryose iyi ngendo ajya kurangira icyerekezo kigaragaye, ariko gusa ibihano byo ntabwo bisubira inyuma dukurikije itangazo twasomye. None ubwo biragenda bite? Buri muntu arinagurira mu ndege ye atahe cyangwa imikino irakomeza se ikomereze mu Rwanda, u Rwanda rutarimo? Ibyo rero nibyo biteye amatsiko, nibyo koko, ariko rero hariho abavuze bategereze cyane ko amakipe n'abahagarariye abenshi bacumbikiye mu mahoteli yani Kigali bavuze bati reka dutegereze iyi weekend irangire, wenda haraba hagize igikorwa. Ariko hari n'abandi makipe tugenda dutera icyumvirizo, andi makipe yagiye avuga ati turarambiwe cyane nk'ikipe ya Kigali, ivuga iti cyane ko n'ubundi n'amahirwe yo gukomeza muri kimwe cya kabiri kirangiza yari makeya, bavuga bati baturekure bakingure hoteli twigendere. Ibiro bigaragare ko ari isura mbi ku Rwanda, bigaragare ko ibi bintu bitazasiga ubusa Geoffrey, yaba wenda ku ruhande rumwe imibanire ya federasiyo cyangwa se ya minisiteri y'imikino ndetse n'u Rwanda ubwarwo n'aya mashyirahamwe mu gihe byagaragara ko wenda rwarenganye, ariko mu gihe rwaba rutarenganye koko amakosa yaba yarakozwe abakoze ngira ngo bishobora kubagiraho ingaruka zikomeye, cyane ko bidatungwa federasiyo y'umukino wa volleyball mu Rwanda FRVB. Tukivuga ku by'ingaruka Jean Claude, ubwo u Rwanda rwatsindaga Nigeria abafana baranezerewe cyane ndetse bakwiza n'amafoto ku mbuga nkoranyambaga y'ibiro byagendaga biterwa n'abakinnyi b'u Rwanda. Ubu ishyirahamwe rya volleyball rimaze gusa n'irigwa mu kantu aho mu Rwanda, hari icyo rirabwira abafana? Kugeza ubu ngubu nta kintu baravuga, barasa nkaho nabo bategereje ikizakorwa, cyane iyo bigeze kuri uru rwego, abo urwego rukuru rwa volleyball ku isi ruvuga ruti mwebwe ubwanyu nta n'ijambo mugifite, misiyo yo gukomeza irushanwa rikagera ku ndunduro tuyishinze minisiteri yanyu ndetse ifatanyije n'ishyirahamwe rya Afurika kavebe. Aha rero bigaragara ko nta kintu baravuga, cyane nk'uko natajya bivuga uruvugiro rurasa nkaho ari narwo,
ariko rero biragaragara ko hari disappointment cyangwa se gucika intege ku ruhande rw'abafana cyane cyane ko mu mibare yabo baravuga bati u Rwanda rumaze gutsinda Maroc rumaze gutsinda na Nigeria hasigaye no kujya muri kimwe cya kabiri kirangiza aho bagombaga kwitega guhura n'ikipe ya Kenya itozwa n'umutoza Paul Bitok wigeze gutoza u Rwanda mu gihe cy'imyaka 10 aho bavuga bati hazacyambaye kuko Kenya ni ikipe iherereye ku mwanya wa kabiri muri Afurika bavuga bati dushobora kwirindira tukaba ba kabiri nyuma ya Cameroon tukajya mu gikombe cy'isi ibyo rero ayo matsiko ubwo rukundo ndetse n'ibyo byishimo abafana b'abagore barabishyize bavuga bati ibirori bya Kenya nta kwitangwa ubu rero baguye mu kantu bakategereje urumva rero ko bari biteguye gukina umukino wa kimwe cya kabiri kirangiza na Kenya noneho bikarangira bata ahubwo ni murenganga murasezerewe agahinda gakomeye kavanze n'urushito cyane cyane ko kugeza ubu ngubu ntibazi ngo ikigemere ni ikihe utareka gutegereza Geoffrey ejo bundi cyangwa se no masaha vuba dushobora kugira umwanzuro ariko umwanzuro tutegereje no kumenya ngo ese Rwanda uravuga ruti ubwo tubitakibereye iwacu ntibagende bashaka ikindi gihugu bisorezwamo cyangwa se baragira snapira bwe bati okay reka tuzabe tuzi nk'abantu bategura neza ibirori n'amarushanwa reka habeho fair play cyangwa koroherana. Jean Claude Munyandinda umunyamakuru w'imikino w'Ijwi ry'Amerika. Murabyimviye rero aho tekinika rirangiriye iriya tekinika buriya iragaragaza ko n'ubundi no mu bindi byinshi cyane mu minsi itaha itekinika rizagaragara. Guverinoma y'u Rwanda yagize tekinika umuco yabihinduye umuco barica abantu bati sitwe niba ari ababikoze bagafata urubyiruko abasore n'inkumi bakabica bati bimanitse biyahuye. Mwibuke hashize umwaka n'igice umwana wacu Kizito Mihigo bamwiciye muri kashe y'igipolisi bakavuga ngo yari yimanitse. Mwibuke n'abandi benshi bagiye baniga bakabaca imitwe kandi bakabafungira kuri polisi bajya kumva ngo yiyahuye ku umupolisi aramurasa ngo ndavuga Dr Gasakure ni urugero. Mwibuke ukuntu bishe ba Sendashonga muri Kenya nabo bari hamwe hariya muri uriya mujyi wa Nairobi barizinde babugira imfura aho biciye muri South Africa aho biciye mu mujyi wa Kampala batari bake abo bashimutira bakabajyana mu Rwanda bakazimira. Mwibuke urubyiruko abasore n'inkumi bo muri FDU bagiye bashimutwa ibyo byose Kigali kabihakana ariko wajya ukabona umuryango uravuze uti baraje baramutwara twarabyiboneye. Mwibuke ukuntu ejo bundi bikomye uriya musore washinze YouTube channel yise Ijwi ry'Imfubyi Shyaka Gilbert akavuga ukuntu ingoma ya Paul Kagame icyo gihe yari ataraba perezida ariko ni igisirikare cye cya APR ukuntu bamwiciye papa umubyeyi we akagenda yitwa ko ari bugaruke ariko akazimira bakica n'abandi bene wabo 38 atari bagize icyo bakora yewe bari batuye n'ahantu jenoside y'abatutsi itigeze ibera. Uwo musore yarabivuze avuga n'ukuntu bene wabo kwa mama we ni ukuvuga abatutsi bari bahuje amaraso bagerageje kurwana kuri bene wabo b'abahutu bo mu muryango wa Shyaka Gilbert nabo barabishe. Mwibuke ukuntu ubu bafunze umuvandimwe wacu murumuna wacu umwana wacu Karasira Aimable nawe bamuziza ko yavuze ko FPR yamwiciye ababyeyi bari bamaze kurokoka jenoside yari yakorewe abatutsi. FPR irazira bafata ngo baravuga igifaransa ngo bazi ubwenge irabica bati ntukabivuge. None baramujyanye baramufunga ubu bari gutekinika impamvu zo kumubeshyera ngo yakoze ibi ngo ni terroriste wafatanyije n'abantu bari mu mahanga kubera gusa ko yavuze ukuri. Ngiyo ingoma ya FPR, ngiyo ingoma isigaye ijya no gutekinika igacuruza abantu baturutse muri Brazil ikaza kubagira ababo ikoresheje amafaranga. Ibi bintu bigomba guhagarara.
kugira ngo bihagarare rero ni uko abanyarwanda nabo batinyuka bakavuga ukuri. Leta yirirwa isebya abantu, leta yirirwa itukana, ikavuga ibintu idafitiye gihamya. Abanyarwanda bagomba nabo gutinyuka bagashirika ubwoba, bakavuga ibyo bafitiye gihamya. Nibyo Shyaka yakoze. Shyaka Gilbert yarabisobanuye, uvuga umuntu bishe papa we wari umuhutu, mama we w'umututsikazi, bakaba bamuretse ariko bakamwiyama ko atagomba kugira icyo avuga. Shyaka Gilbert yasobanuye n'ukuntu bishe bene wabo na mama we b'abatutsi kubera ko bashatse kuvugira baramu babo b'abahutu. Ibyo byose byabereye ahantu ku misozi muri komune ya kera ya Byumba, ahantu hatigeze haba jenoside, kuko hari ubwo bitwaza ngo mubare yatwabishe kubera ko ari interahamwe, ngo twabishe kubera ko bishe abatutsi. Hariya nta jenoside yigeze haba. Ibyo bintu rero bigomba guhagarara, tukajya mu nzira Gilbert Shyaka yerekanye na Karasira. Ni ukuvuga ibyo tuzi by'ukuri tukabitangaho ubuhamya. Ibyo tuzi rero FPR yakoze ni byinshi. FPR yishe abanyarwanda bo mu moko yose kuva muri 90 kugeza uyu munsi. nekundorere Ihera Ibyumba igenda irimarima, yibasira cyane abo mu bwoko bw'abahutu ku buryo bugaragara, ku buryo byagaragara ko byizwe. Bagafata abahutu ku musozi runaka, bakabarundarunda kuri stade, bakabarasa. Bamaze kubasobanura n'abatutsi baturanye nabo. Ahandi bakagenda bakarasa mu kivunyo, mbese ntibasobanure, ntibatoranye hagati y'abahutu n'abatutsi. Iyo bigenze bityo, iyo babarasiye hamwe ku bwinshi, bishobora kwitwa crime contre l'humanité, ubwicanyi ndengakamere bwibasira inyoko muntu. Ariko hahandi bagenda bakabanza bagatoratoranya, bakavangura abahutu n'abatutsi, abatutsi bati nimutubire ahangaha mugende, noneho abahutu basigaye bakicwa. Ibyo ngibyo byitwa jenoside. Cyangwa se iyo bagiye bakaba bazi ko hari ahantu impunzi z'abahutu zirundarunze, bakagenda bakabarasa bakicamo 8,000, 10 cyangwa barenze, nk'ikibeho. Burya ni jenoside. Iyo bateye Kongo, amahanga avuga ati hari impunzi z'abahutu ziri mu nkambi Bukavu, hafi Bukavu, hafi ya Goma n'ahandi, bagateraho bakabica, bakabakurikirana bagenda babombarda babarasa ishyamba ryose rya Kongo, bazi ko ari abahutu, kuko byari bisanzwe bizi na HCR, kiriya kigo mpuzamahanga cy'impunzi cyarabivuga ko ari impunzi z'abahutu. FPR itera, igisirikare cy'u Rwanda cya APR gitenzi, bazi neza ko ari abahutu bagenda bari marima. Raporo mapping ikavuga ko hapfuye abarenga 300,000. Iyo ni jenoside. Ibyo bintu rero ntihakagire abagerageza kubuza abanyarwanda kubivuga. Kutabivuga ni ugufatanya n'abakoze ubwo bwicanyi, keretse utabizi, nta buhamya ufite. Ariko niba utari mu ishyamba ureba uko abantu bicwa, wasomye raporo mapping. Mu Rwanda niba utari mu Rwanda cyangwa se utarabonye ubwicanyi, ariko wasomye za raporo zakozwe kuri ubwo bwicanyi bwakozwe na FPR, nk'uko wasomye raporo ku bwicanyi bwakorewe abatutsi bukozwe n'interahamwe nabo bari bafatanyije. Kuko kuri kugomba kumenyekana, nicyo kizahagarika ririya tekinika. Kuko tekinika iyo guverinoma itekinitse mu bwicanyi bikayihira, hashize imyaka 27 nako 30, kuko ubwicanyi bwa FPR bwatangiye muri 91 mu kwezi kwa mbere. Hari abavuga ko mu kwa 10 bagitera batisha abaturage, ko barasanye n'abasirikari. Ibyo ni
abantu babizi nibo babihamya ariko kuva mu kwezi kwa mbere 1991 batangiye kwibasira rubanda kwibasira abaturage abahutu n'abatutsi ariko by'umwihariko bagashyiraho n'akarusho mu guhiga abahutu baragenda baratekinika basobanurira amahanga ko ari abantu beza ko baticana ko ahubwo baje kubohora igihugu iyo tekinika riremerwa twebwe rero abanyarwanda tuzi ko ari tekinika tuzi ko babeshye tuzi aho ikinyoma cyabo kigarukira kuko buryo haje raporo ikavuga iti nyamara abasirikare ba Paul Kagame bishe abaturage hana aba expert ba HCR bakavuga bati twakoze ankete kuva mu kwezi kwa karindwi kugera mu kwa 9 FPR imaze gufata ubutegetsi dusanga muri prefecture 3 z'icyo gihe ingabo za Kagame zari zimaze kwica abahutu ntabwo bavuze ngo n'abanyarwanda baravuze ngo bamaze kwica abahutu barenga 30,000 kandi ntibabashije kujya ku misozi yose aho bagiye barabaze baterataranya basanga hamaze gupfa abahutu barenga 30,000 none se ko bari bafite ahantu hanini ama prefecture menshi bari barabohoje niba ari 30 muri prefecture 3 kandi nabwo bataragiye ku misozi yose prefecture zasigaye batakozemo ankete hapfuye abangana iki iryo tekinika rero uko byagenze nuko leta y'u Rwanda guverinoma y'u Rwanda yohereje perezida wa Repubulika w'icyo gihe Pastor Bizimungu ajya gusaba abanyamerika ajya gusaba na Loni ko iyo raporo bayiniga n'ubu iracyanizwe Loni yanze kuyisohora igihe ubwanjye iyo raporo narayiboneye nicyo gituma tugomba kutaba abafatanyacyaha ba FPR n'ababyeyi bacu yishe n'abanyarwanda yishe abavuga ngo kubisohora tukavuga ko FPR yakoreye abahutu genocide ko yabakoreye crime contre l'humanité crime de guerre abavuga ngo kubitangaza no kubangamira amahoro n'ubwiyunge mu Rwanda abo ngabo barashaka gukingira FPR ikibaba ikindi nakwibutsa rero bamwe baribeshya iyo bavuze ngo intera hamwe zakoze genocide zakoreye abatutsi genocide nibyo koko abenshi mu ntera hamwe bari abahutu uretse ko bari bafite perezida wabo yari umututsi kandi yari afitemo n'abandi benshi b'abatutsi bakoraga mu ntera hamwe mu gihe cy'ubwicanyi ariko ntibivuga ko iyo genocide yakozwe n'abahutu yakozwe n'abayikoze barazwi abenshi barakurikiranwe bari abahutu koko abenshi mu barezwe mu babiregewe abatutsi mu babikoze nabo bashobora kuba bararezwe cyangwa barabihaniwe nk'uko nanone iyo tuvuga ngo Kagame n'ingabo ze bakoreye abahutu genocide ntihakagire uwibeshya ngo ashake kuvuga ko abatutsi aribo bakoze iyo genocide sibyo kuko muri icyo gihe yakoraga genocide y'abahutu yaranagendaga akajya kwica abatutsi hirya no hino mwibuke ubwicanyi bwakorewe abagogwe ndumva ari muri 92 cyangwa 3 baragiye bohereza komando iragenda ahantu hari camp y'abagogwe aho bari barabarundanyije baragenda barabica basubira aho bari noneho baravuga ngo ni perezida Habyarimana wabishe ivyo ni ibintu byatanga byavuzwe kenshi n'abantu bari muri FPR byatanzweho ubuhamya aho nibuka bivugwa neza nge nasomye ni igitabo cya Pierre Mugabe cya Jean Pierre Mugabe wari muri service de renseignement za FPR yarabisobanura byandika mu gitabo ku buryo nyine na FPR ubwayo ntabwo yigeze itinyuka kubivuguruza kuko Jean Pierre Mugabe afite n'ibindi byinshi ataravuga ariko itekinika ririmo n'amafaranga menshi ririmo ingufu ikagenda ikabipfukirana isi yose izi ibyaha FPR yakoze isi yose izi ko FPR yakoze genocide ko yisha abahutu n'abatutsi
muri crime contre l'humanité ni ukuvuga ibyaha byihonyora ikiremwa muntu ariko bakanamenya ko ubwicanyi bwakorewe abahutu by'umwihariko ko ari jenoside ni ukuvuga itsembabwoko aho rero banyarwanda mubizi banyarwanda mwize amategeko banyarwanda mutize amategeko ariko mukaba mwarabonye ibyabaye banyarwandakazi muzi ko iriya ngoma yubakiye ku kinyoma cya buri munsi igihe agaciro itagira ikavuga ko yabohoye abanyarwanda ikabeshya abatutsi ngo yarababohoye kandi ahubwo yarabatanzeho igitambo yarabagurishije kugira ngo bicwe ibivanemo umusaruro w'ubutegetsi nimuhaguruke muvugisha ukuri iriya tekinika rijya muri Brazil rikazana abana b'abakobwa baho ngo baje gukinira u Rwanda bati ni abanyarwandakazi rigaragaza nyine uwo muco w'ikinyoma ni tekinika turyange muri siporo turyange n'ahandi ariko cyane cyane turyange mu birebana n'ubuzima bw'abanyarwanda ntimugatinye ntihakagire abatera ubwoba ngo wivuga ko FPR yakoze jenoside ngo nubivuga ngo bamwe mu basirikari bashobora kuzadufasha kuvanaho Kagame ngo birabababaza niba bibababaza niba batera ipfunwe nuko nabo bari mu bayikoze umwana w'umusirikari winjiye mu gisirikare mu 1998 utarigeze ajya kwica abanyarwanda muri Kongo ukora akazi ke ka gisirikare ababazwa n'iki niba bavuze ko ingabo akorera mbere atarajyamo zakoze jenoside ese umunyarwanda w'umusivili w'umututsi ni iki kimutera impungenge bavuze ko FPR ashobora kuba atarigeze nabamo iko cyumva ko kuvuga FPR n'ibyaha yakoze ibangamiye abatutsi njye ntabwo mbyemera nkuko ntemera ko hari umuntu ushobora kuza ngo agende yihara ngo ngiye nkunda abatutsi kukurusha kuki se yakunda abatutsi kundusha cyangwa kurusha abandi banyarwanda kuki yakunda abahutu kundusha cyangwa kurusha abandi banyarwanda ukuri nta bwoko kugira n'ikinyoma nta bwoko kigira ariko rero ngewe ari ugutoranya natoranya kuvugisha ukuri ngatoranya kuvugira rubanda bose ntavangura kuvuga ngo twemere ko jenoside yakorewe abatutsi yabaye kandi koko nivyo ngewe nta wabinyigisha ndi mu bantu ba mbere babivuze amahanga aranyumva ndabizira muri 1994 ariko kandi na jenoside yakorewe abahutu igihe natangiye kwivuga mu kwezi kwa 10 muri 1994 aho biriye mu Rwanda nicyo kintu cya mbere nihutiye gutangaza no kumenyekanisha ku isi ntanga kandi gihamya mvuga raporo nari maze guhabwa na Kofi Annan wari waje i Kigali ayoboye intumwa za Loni kubimbwira ndi ministre ubanye n'amahanga igisirikare cyanyu kirimo gukora jenoside ibyo rero baba barakoze nyuma byo kujya gutekinika Washington na New York abanyamerika babafashije mu ntambara bakabafasha n'ubundi kubeshya no kwihanaguraho icyaha ibyo ngibyo ni ibyabo ariko kuri kugomba kumenyekana kandi kuzamenyekana abanyarwandakazi inshuti bavandimwe ijambo mbagerereho ntabwo nari nariteguye kuko ndivanye kuri kiriya kintu cy'urukozasoni cy'itekinika muri siporo gisebeje u Rwanda nubwo birirwa bavuga ngo abatavuga rumwe na leta nibo basebya igihugu cyacu ngo turi abanzi b'u Rwanda tubarusha gukunda kiriya gihugu kuko baragihemukira bo bica abanyarwanda itekinika bamaze kugira umuco ikaba ryagaragaye ku isi hose ubu ngubu abanyarwanda tugiye kuba ruvumwa umuntu azajya avuga ikintu aho ari hose baturabeshya
Heshya muragenda mukavuga ko ababreziliya n'abanyarwandakazi none uje kutubwira ibi n'ibi biriya bintu twese bitugira tubyange tubyamagane tuvuga ukuri dutanga ubuhamya ku itekinika ryose ingoma ya Paul Kagame na guverinoma ye bakomeje gukoresha cyane cyane birebana n'ubuzima bw'abanyarwanda. Mugira amahoro, mbifurije icyumweru cyiza na weekend nziza naho ubutaha. Iyumvire uzaramba, iyumvire Karasira, osekuru Nyagasani, tabara bawe Nyagasani, osekuru Nyagasani, tabara bose Nyagasani, osekuru Nyagasani, ibuka bose Nyagasani, ekundorere wa mubyeyi we, ekundorere twarashobewe, ekundorere wa mubyeyi we, ekundorere twarashavuye.